Kanongi mbasuza kandi bafize kugubwa neza cyane aho muri hose amunce zitandukanye ngo hayi kaze cyane wo kurikirana The Agent TV aho wabuherere hose mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo kuko turabizi ko muba muharimo dukurikiranira hanze y'u Rwanda mwese tubahaye ikaze kuri The Agent TV kandi tubabwira ngo nyagasani Yesu nabanze abande bityoroshye rero uyu munsi tufite inkuru y'umuhanzi The Ben yise Tiger B ndetse tukabagira inkuru ya Pamela rero iyi ni couple iri mu rukundo ari mpamvu tujye kubyinjiramo cyane ariko wowe cyo busabwa nta kindi nubwo kandi subscribe ntago bigoye cyane kandi subscribe kuri The Agent TV hanyuma rero kandi akazogera ruvuze all notifications kugira ngo ubone buri kintu cyose rero ibyo byose wamara kubikora kanagerwa na gahunda za The Agent TV kandi subscribe botra ikanda ukande like kuri video ndetse utange na comment ni gentleman cyangwa se MG kuri The Agent TV areka twinjire mu kiganiro bahaye ikaze cyane rero reka tureke gutinda murabizi aye ni couple yagiye yandika ndavuga amateka mu bice bitandukanye ni couple yacaga go kokumara igihe kinini cyane bari mu rukundo ariko bikarangira nanubu batarakora mariage ariko bigeze kujya ku murenge amafoto baratwereka ku mbuga nkoranyambaga zabo ndetse bakora party cyangwa se ikirori kimeze neza cyane rero niyo mvuze gutya mvuze The Ben cyangwa se Benjamin muramuzi cyane muhanzi nyarwanda navuga Pamela muramuzi ni Miss Pamela muramuzi ni mukobwa umeze neza cyane uteneza abakunda kubona amafoto ye murabibona cyane rero iyi ni couple yacagahigo rwose ndetse n'ubu yacyakomeje kuvugwa rero biba bitangaje kumva ngo batandukanye ari mpamvu tugiye kureba se byatewe n'ikini ye mpamvu cyangwa se biri kugenda bite wowe cyo usabwa no gukanda subscribe gusa rero wamara gukanda iyo subscribe hanyuma ukaryirwa na gahunda za The Agent TV rero tubanje kwinjira mu kiganiro neza areka tubive imuzi n'imuzingo rero ugikunda gukurikirana imbuga nkoranyambaga ndavuga Instagram ndetse Facebook pages ndetse na YouTube kongera na Twitter niba mwabibonye neza hari amafoto ari gukwirakwizwa cyangwa se ibintu biri kugenda bivugwa hanze kuri Instagram ngo The Ben na Pamela batandukanye rero niyo mpamvu natwe tuba dore kugira ngo tubahe inkuru yose tubabwire uko bimeze tube ukuri nyaka se batandukanye cyangwa se n'igihuha rero niyo mpamvu tuba twabaye ukibaza ngo ibi byose bikomoka kuki ibi byose bituruka kuki nyuma yaho hagaragarika iyo couple ivugwa cyane ibirimo neza n'ama couple menshi byamaye agiye atandukana ndetse murayazi kundusha mu buzima couple ya Ariel Ways na Juno Kizigenza iyi ni couple yahitinze mu gihe gitoya yarabustinze ariko birangira n'ubundi subiye manka rero iyi murayazi cyane muzi couple ya Butera Knowless ndetse na Safi Madiba mu muziki ya Safi ya kizamura Knowless nabyo ni ibintu byaragiye biba ariko bigatanga ibintu bitameze fresh rero n'ama couple by'abamara byaragiye asenyuka ano mvuro bitadutungura ni couple ya The Ben cyangwa se The Ben na Pamela wise Tiger B nayo yatandukanye dukomeje rero mukunda gukurikirana imbuga nkoranyambaga kuri Instagram ya Bruce Melody niyo washizeho Tiger murabizi karingwe ni igipupe cyayo hanyuma akimara kwishyiraho havugwa cyane kuri The Ben ayongera kubyuka ese bimeze bite baravuga ukuntu gushotora The Ben byagenze gute ari na mpamvu hahise habyukiraho iyi nkuru yo kuvuga ngo The Ben na Pamela batandukanye wowe cyo wakoragana kuri YouTube wandikemo Big Town TV hanyuma uraza kwita ubona inkuru imeze neza cyane kwemeza neza ukuntu The Ben na Pamela uburyo ikiganiro yajyanye na Sky 2 byose turagenda ubibona 5/5 kuri The Agent TV icyo usabwa ni ukanda subscribe hanyuma ibyo byose wabisoza ugakanda like ndetse ugatanga na comment reka maze nkwibutse ngo abo ukeneye kwambara inkweto imeze neza cyane gana Amurani Shoes Shop aho buri nkweto yose wahisemo tuyikugezaho aho uri hose mu Rwanda kandi ku giciro cyiza cyane igiciro kihendutse kitari hejuru cyane byose ni muri Amurani Shoes Shop ujye muri description hanyuma ufate nimero twandikiye kuri WhatsApp cyangwa se uduhamagare byose turabigufasha tukabikugezaho 5/5 ndetse nk'uko tubikora umunsi ku munsi rero The Agent TV nkuru zacu ni isaha ku isaha ndetse umunota ku munota uko zibaye update yariyo mpamvu kugira ngo we ukanda subscribe kugira ngo utanicikanwe na buri nkuru yose ya The Agent TV.
rero nk'uko mukomeje kumva Gentleman kuri microphone, reka nkomeze kubwire ngo gukomeza kunogerwa na gahunda za The Agent TV kandi subscribe. Uyu munsi twabazaniye inkuru ya The Ben ndetse na Pamela, ariyo mpamvu tuba twagize ngo tubahe inkuru zose zimeze neza. Reka tubamara amakenga, ntago birajya hanze cyangwa se ntago kuramenyekana nko kuri ko The Ben ndetse na Pamela batandukanye, gusuka amakuru agenda ajya hanze isaha ku isaha cyangwa se isegonda kurindi, turagenda tuyabagezaho ndetse mukomeza kunogerwa na gahunda za The Agent TV. Yajya nkubwire ngo wowe utarakora subscribe kuri Boring Comedy waracikanwe cyane, uyu ni umukomedian mwiza cyane ndetse waba ukeneye umutica wo kwigisha online imeze neza cyane ibintu by'indimi, andikamo teacher hakika biroroshye, hanyuma ukande subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro byose bikwigisha. Rero nkubwira ngo iyi channel tufite ama content menshi atandukanye tugiye kubazanira ndetse n'amasi izoni atandukanye, hari nk'iyo twise Change Life, mugiye kunyamibona mise iri imbere nkuko tuzagenda tubibahereza umunsi ku munsi ndetse nkuko tubaha amakuru umunsi ku munsi. Ya Gentleman kuri The Agent TV, reka mbabwire ngo ciao ciao.